Njenja kunyara umuntu uhishyuza namubwira ati njewe nyirikabara mpaya karese arambwe ngo ninze nyari maje kunyara aranyishyuza kandi amafaranga yemaje kuyamwa mwere 2020 arangije arambwa ati uranyishyura namubwira ati dorasi ka karese ngaka arangije tanyambi kubusa ndumuntu wo mubyeye no muntu wishyuza hano ku ntuza mu buni tuwareta nawe ngwino tubaze njyewe nje kunywa hano kandi kwishyuza kunyara ntago bishyuza njyenje kunyara umuntu uhishyuza namubwira ati njyewe nyirikabara mpaya karese arambwe ngo ninze nyari maje kunyara aranyishyuza kandi amafaranga yemaje kuyamwa mwere 2020 arangije arambwa ati uranyishyura namubwira ati dorasi ka karese ngaka arangije tanyambi kubusa ndumuntu wo mubyeye n'umuntu wishyuza hano ku ntuza mu buni tuwareta arangije tanyambika nyambi kubusa abantu bahise baza kunkiza kubera nari nambaye ubusa barabanyambika nuko bigenze nyikintu nsaba n'ishuri zanjye umunani nari mfite zihagaze 900 njye ni icyo kintu nsaba cyonyine anyambika ubusa n'umwana wanjye ndamubura n'umwana ndamubuza njye nari nzishyize hanze arangije ahita anyambika ubusa mba ndazibuze sinzi ahantu bazishyize anyambitse ubusa n'umuntu w'umubyeyi ntabwo mbese kandi nanatwite n'inda yanjye mbanjyane kwa muganga bareke n'inda yanjye itavuyemo njye mfite ikibazo njye mfite ikibazo reka tubaze n'aba ngaba ariko ngo bigenze bite babara njye nari mpari
Siniyumvisha ukuntu umuntu w'umumama nk'uyu abagabo bamukiza inshuro ebyiri agakomeza ashaka gutera intambara bagukije ubwa mbere niba baguhohoteye hari aho ushaka kwihagarika bagukijije babikiranuye urabyanga ugaruka ushaka kurwana ntabwo umumama nk'uwo ari we igihe cyo kurwana gutyo njyewe ibi byose byatangiye ndi hano
imvururuza abaye yashatse kwihagarika baramubuza itonde imvururuza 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 abaye ashaka kwihagarika baguhemukiye ariko bagukijije kabiri ushaka kurwanda bamuhemukije أنا أقول لك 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 أنا أقول لك